Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Ariko mwene data tega amatwi wumve. Yego. Bibiliya iravuga ngo sinzakorwa n'isoni. Ngo kuko mwarabone. Ngo kuko sindishiriza ari hafi. Erega reka tugire fiyeri kubera ko umuntu udutsindishiriza ari hafi yacu. Yego, ntabwo dutsindwa. Ntabwo dutsindwa. Iyo nzi ko umuntu utsindishiriza ari hafi. Yego. Hari neta. Manumva ni fiyeri y'ibintu mvuga. Kubera ko nzi ko umuntu utsindishiriza ari hafi. Mugabo wanjye ntabwo yatsindishiriza. Ariko umuturanyi ntiyatsindishiriza. Ariko hafi yawe. Hari umuntu utari ku. Hari umuntu utabakuru. Yesu Kristo. Intare yo mu muryango wangu. Igishitsi cya Dawidi. Waratubwiye ngo nimunesha. Yego, telefone yihoraho. Amen. Amaboko yahoraho. Intwaro zazihoraho. Haleluya. Haleluya. Network ihoraho. Ntabwo amareza uyu nguyu udutsindishiriza. Agatsinda mu baroza agatsinda. Agatsinda muri Kayizari agatsinda. Agatsinda Satani agatsinda. Agatsinda umubiri agatsinda. Agatsinda isi agayitsinda. Mu ntambara zose. Niba utaneshwa ni igiti cy'inganzamarumbo. Nisame yego. Uwiteka niryo zina rye. Yego. Imana ishimwe. Dushimiye Imana ko iturinze gukorwa n'isoni. Yego. Kandi byari kuziduteza bihari. Yego. Haleluya. Haleluya. Kananya amadeni urimo. Yego. Yazigukoza. Yego. Ariko dushimije igera ko yene tasivo. Atubwiye ngo turinze gukorwa n'isoni. Yego. Mwene data uri kuturinda. Isezerano. Imana iravuze ngo kurinze gukorwa n'isoni. Isezerano. Yego. Kubera yuko gutsindishiriza ari hafi. Yego. Yongeye kubikora nk'Imana. Ntabwo ari umushaka nk'uwagiye. Ikintu usabwa ni ukugira ibyiringiro. Ukamwizera. Ukizera ko ari Imana ishobora byose. Haleluya. Kwizera ko ari umunyembaraga. Ndiyo. Araje nk'umunyembaraga ku buzima bwawe. Ndiyo. Numufata nk'umunyembaraga. Yego. Niko araza. Intare. Imana ishimwe. Simba wa Yuda. Nimureba amakuru y'intare. Yego. Intare murayizi. Yego. Uburyo ikora murabizi. Imbaraga za. Ngaho umva intare yo mu muryango wa Yuda. Haleluya. Igishitsi cya Dawidi. Haleluya. Imana iri kumwe natwe rero. Yego. Imana iri kumwe nawe mwene data. Uweho uri kutureba. Yego. Imana ishimwe. Yego. Dushimiye Imana ko Imana ije kubatsindishiriza. Ako kana. Kandi batsindishirize muri uyu mwaka mu izina rya Yesu. Ndiyo. Imana ije kubicira umuzimu mu marangi. Igiye kumutimbura. Imana ije kubicira abadayimoni. Haleluya. Asarabo. Benene tasire monetaya. Imana ije kubateturura. Haleluya. Ije kubagirira neza. Haleluya. Halawatasa. Igihe mwazengurukiye umusozi. Kirahagije. Tambika. Imana ije kubaha gucamika. Tambika. Kubera ko ubatsindishiriza ari hafi. Niyo mpamvu ababwiye ngo nimucyamike. Aho. Niyo mpamvu ababwiye ngo nimukomere. Tambika. Mukomerere muri Yesu. Yego. Mwizerere muri Yesu Kristo. Niho Imana data wa twese mwiza. Yego. Abazabasanga. Yego. Ntazagusange mu bapfumu. Ntazagusange mu banyamagambo. Yego. Ntazagusange mu nzangano. Yego. Ahubwo azagusanga ufite ibyiringiro. Bidakoze isoni. Ibyo nibyo bitazadukoza isoni. Isoni. Haleluya. Kandi ibyo byiringiro ntibizanwa n'ifiriti n'inyama. Ntibizanwa na siyasi. Diporome nini cyangwa ntoya. Kandi umuntu uri kundeba wari ibyiringiro ko Uwiteka azagutabara. Ibyiringiro. Dufite abantu rata. Haleluya. Bamaze gutakaza ibyiringiro. Ariko uyu munsi. Ariko reka nkubwire. Haleluya. Uyu munsi ukimara kumbona kuri kamera. Haleluya. Haleluya. Uhite wizera ko ibyo wabwiwe n'Umwami Imana. Mu izina rya Yesu. Ntabwo wabibwiwe na shefu w'umudugudu. Yego. Ntabwo wabibwiwe n'abandi bantu banko. Yego. Ni ibintu wabwiwe n'Umwami Imana. Haleluya. Ratasarabo. Halatasirelewa. Ibyo wabwiwe n'Umwami. Nineta. Ibyo wabwiwe n'Umwami. Ibyo byiringiro. Ibyo byiringiro. Nibyo byiringiro. Aburahamu yarabigize ntiyakorwa n'isoni. Amen. Esther arabigira. Yewe. Ntiyakorwa n'isoni. Mose arabigira. Ntiyakorwa n'isoni. Yosefu arabigira. Ntiyakorwa n'isoni. Yefuta arabigira. Ntiyakorwa n'isoni. Ibi byiringiro ndetse na Ana arabigira. Ntiyakorwa n'isoni. Dawidi arabigira. Ntiyakorwa n'isoni. Uyu munsi ntabwo ari twe twakorwa n'isoni. Wowe ukurikiye ijambo ry'Imana ntabwo ari uzakorwa n'isoni. Komeza mukozi w'Imana. Ijambo ryiza ry'Imana bijyanye n'ibyo byiringiro. Haleluya. Nimusome muri Yesaya abantu muri. Haleluya. Musome 50 umurongo wa 7. Haleluya. Nimwumva amakuru y'ibyiringiro. Haleluya. Haleluya. Bidakoze isoni. Imana ishimwe. Ibyiringiro. Riravuga ngo
Imana. Haleluya. Umva amakuru y'ibyiringiro. Ndi kuyumva. Umwami Imana. Haleluya. Azantabara. Nicyo gituma. Icyo ni ikintu gitumye ntamwara. Nicyo gituma. Uwo ni Yesaya. Haleluya. Wiringiye ko Umwami Imana arata. Tosabo azamutabara. Yego. Yabyizeye mu byiringiro. Yego. Ntabwo ayo masaha yaratabawe. Ariko yaravuze ngo we yizeye ko Umwami Imana azamutaba. Ngo azamutabara. Noneho muri ibyo byiringiro arahita avuga ngo umva ijambo ryiza arata. Yego. Ngo icyo nicyo gitumye ntamwara. Mu maso he. Ngo nicyo gitumye nkomera. Imana iduhe gukomera mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana iguhe gukomera imbere y'abantu. Imana imuhe gukomera. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo ni ikintu gitumye akomera. Ngo mu maso hanjye hakamera nk'urutare. Ye baba we. Haleluya. N'umurikiye. Haleluya. Reka ukomere kuko ari Imana igukomeye. Yego. Imana ishimwe. Ahagarare kuko ari imuhagaritse. Yego. Kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Imana turinze gukorwa n'isoni. Imana ishimwe cyane. Ariko turagushimiye mwuka. Haleluya. Ibyo ni ibyiringiro umuntu yiringiye ko atazakorwa n'isoni. Kandi mubyiringira ko zitazagukora. Zizajya zitambuka wirebe. Yego. Isoni ziguce ku ruhande. Yego. Zizakora abanzi bawe. Zizajya zitambuka ubireba. Yego. Zambukiranye kaburimbo. Yego. Zigara ukandagira neza ushinze ibirenge. Yego. Zikora abanzi bawe. Yego. Zikora bavuye mu masezerano nta mpamvu. Isoni zizakora batwizera Imana. Imana ishimwe. Zomeri ya zupa. Ngo kuko umuntu utsindishiriza ari hafi. Yego. Imana iduhana umugisha. Yego. Dufite umuntu udutsindishiriza. Umunyamategeko mukuru mu isi. Imana data. Umunyamategeko mukuru mu bihugu byose. Se w'umwami Yesu Kristo. Ni se w'umwami wacu Yesu Kristo. Intare yo mu muryango wa Yuda. Waranesheje. Haleluya. Haleluya. Ninare. Haleluya. Kinade. Ale amefaneta. Ibi byiringiro hari ibyiringiro bindi bya kabiri bikoze isoni. Yego. Ibyiringiro by'amafaranga bikoze isoni. Yagukoze isoni. Byiringira umugabo yagukoze isoni. Yagukoze isoni. Byiringira umugore yagukoze isoni. Warabibonye. Ibyiringira isi yagukoze isoni. Yabigukora. Byiringira isi yakwandagaza. Byiringiro abakomeye bajya basaba bakamanuka chini ya ulinzi. Ariko ibyiringiro bidakoze isoni byavuzwe na Yesaya. Byiringiro bidakoze isoni n'iby'umwami w'abantu. Haleluya. Haleluya. Bitakasheze. Ibyiringiro bitazakoze isoni abizeye akazi. Byiringiro bitazakoze isoni abizeye ubugingo. Byiringiro bidakoze isoni abizeye kuzabona umwami Imana. Ibyiringiro bidakoze isoni abizeye kuzakira uburwayi batejwe n'abarozi, batejwe n'abapfumu. Byiringiro bitazakoze isoni abifite isezerano bahawe n'umwami, bari mu cyumba cy'amasengesho, bari mu butayu, cyangwa bari no mu rusengero, cyangwa bari no mu nzira bagenda. Yesu ajya avugana n'abantu bahariho hose no muri gereza. Bajya bavugana n'Imana. Ni kuzimu uru rukundo rugerayo rw'umwami Imana ikavugana nabo. Ibyo byiringiro si iby'uburanga naka, kandi ibyo byiringiro si iby'ubwoko naka. Ibi byiringiro bidakoze isoni, ibi byiringiro bidakoze isoni tubikomora kuri Yesu Kristo. Yego. Mu isi bajya bavuga ngo umuntu yigirira icyizere sadepa, ariko ari n'igihe cyo cyanga. Ariko ijuru ryo rigira icyizere rikaguha ibyiringiro. Mwuka w'Imana akakuremera ibyiringiro by'uko uzagendera mu ndege, by'uko uzaba etazini, ukaba umwenegihugu, ukaba uvuga indimi zose, ukaba umuntu ukomeye, kandi ukazagira n'ubugingo buhoraho iteka ryose. Ibi byiringiro utabivuga nini, utabihamya nini, utakwiye kubyizera nini. Niba habaho ibyiringiro wakizera sidika kuvamo, hakaba ibyiringiro wagira abadayimoni bakakuvamo, hakaba ibyiringiro wagira urugo rukubakika. Ese ninde utagira ibi byiringiro? Ntawe. Umuntu utagira ibi byiringiro ni umwana wo kurimbuka no gucibwaho iteka ryose. Ariko bafite ibyiringiro bidakoze isoni. Haleluya. Nanjye ndi muri abo bafite ibyiringiro bidakoza isoni. Imana ikurinde gukorwa no kuzakorwa n'isoni. Nugira ibyiringiro nta isoni zizagukora. Yesaya bari baramubwiye ngo azakorwa n'isoni. Yesaya baramubwira ngo uzakorwa n'isoni kuko utakaje akazi gahemba menshi, ugatakaza ibyo wabagamo, ukaba ugiye
ku wundi mwami, aretse umwami umwe agiye ku wundi, bamutera ubwoba ko azakorwa n'isoni. Arababwira ngo mu maso hanjye harakomeye. Haleluya. Komera mu maso hawe bigutera ubwoba. Komera mu maso hawe. Hakomere nk'urutare raka. Hihonga hari igihe ibigeragezo biza bikaguhonza mu maso, hakazima inkanyaro karira, hakabyimba hagatumba. Nihakomere mu maso hawe. Sikoresherere mu maso nihakomere wowe udukurikiye. Komera mu maso. Komera mu maso. Gutsindishiriza hari hafi yawe. Naguzakurwa n'isoni. Hari hafi yawe. Nubwo ibiziga ukoze ubona biri imbere yawe. Yego. Ariko ntabwo zizagukora. Ufite Imana. Yego. Ni umwami Yesu Kristo. Yego. Turinda gukorwa n'isoni. Yego. Imana ishimwe. Haleluya. Hayiwe. Tipo kesheze. Yafashijwe. Haleluya. Imana ihimbaza. Yego. Ibi byiringiro bidakoze isoni nibyo tukiriho. Nje ndi kubwira abantu ibyiringiro bidakoze isoni. Amen. Barakuroze nibyo bizeye kutazabyara. Barakuzinga bazi ko utazashaka. Baragambanira amaboko yawe bazi ko utazigera ubona akazi. Ariko ibi byiringiro ufite niba bikomoka kuri Yesu, bikaba bikomoka ku Mana Data, bikaba bifitwe n'umwuka wera mu biganza, ntabwo uzakorwa n'isoni. Kandi murafite ibyiringiro mva makuru agira n'amahoro. Yego. Umva ukuntu muririmbyi yavuze. Yego. Ngo n'amahoro yuzuye twabona muri iyi si, kwa Data niho gusa hasendereye amahoro. Imana ihimbaza. Haleluya. Umva nyuma y'ibyiringiro. Yego. Imana itanga n'amahoro. Itanga amahoro. Mwumvise ko kwa Data ariho gusa asendereye amahoro. Amahoro umugabo ataguha. Amahoro abaturanyi badatanga. Amahoro igihugu kitaguha. Imana niyo itanga amahoro. Aruta. Akira amahoro atari nk'ay'abisi batanga. Imana iguha amahoro. Amahoro y'abisi Zeresika yarayararanye ariko ntiyariyiranwa. Imana ishimwe. Yarayiriranwa ariko ntiyayararana. Amahoro abisi batanga. Imana ishimwe. Tujya tuyabona ariko isaha amara igihe gito. Yego akavaho. Ariko hari amahoro. Aleleta. Kubize. Amen. Kubamenye. Kubasomye ijambo ry'Imana. Wasoma. Yesu we. Reno ramungu. Haleluya. Aya mahoro yahabana ariko amahoro we yasangira n'umugabo wawe. Mwakira amahoro atarayabise. Haleluya. Ireba icyo kiganza cya Yesu kizanye amahoro mu buzima bwawe. Reba icyo kiganza cy'umwana. Reba ikiganza kizanye amahoro atari nk'ayabisi batanga. Amahoro atarayisi itanga. Amahoro amafaranga adatanga. Yego. Imana ishimwe. Yego. Dufite Imana itanga amahoro. Yego. Nubwo urara ufite amahoro urarya ugasinzira. Ukavuga ngo kuko umwami Imana azayama. Nicyo gituma muraya ariko ejo nzarya. Nicyo gituma mu maso hawe hakomeye. Yesu arababwiye ngo nubatse ku rutare. Mu maso harakomeye. Yego. Sinzakorwa n'isoni. Yego. Kandi utsindishiriza ari hano hafi. Sinzajya kumushaka. Sinzajya kumugura. Abantu bagura umunyamategeko, bandi bakagura umwavoka, ariko hafi yawe hari undi muntu utarya ruswa, utagurwa, utishyura. Haleluya. Utishyura. Yego. Uyu muntu uri hafi yawe nuko utamumenye, nuko utanamubonye, yitwa Yesu. Amen. Niwe Yesaya yaneretswe. Aravuga ngo umutsindishiriza araha hafi. Bari bazi ko ari kuri. Bari bazi ko atanabaho. Bari bazi ko atazanabaho, ko atazanaza. Arababwira ngo ari hafi. Mwese muzi ko ari kuri. Hano hafi yanjye. Ngo nubwo utinze gushaka bamaze imbega. Yesaya yaramaze igihe kinini we. Reka uri Yesaya kuri iki gihe cyane. Yesaya we umaze igihe kinini utarashaka. Yego. Bari kuvuga ngo byararangiye. Ariko umva rati irindi tangazo. Yego. Umuntu ugutsindishiriza ari hafi Yesaya we. Ngo ntabwo uzakorwa n'isoni nubwo bazi ko byararangiye. Yego. Yesaya we. Yesaya. Uteze amatwi Yesaya. Kundo rukomeye cyane twahawe n'Imana ihoraho, twahinduwe abana b'Imana ihoraho, dukwiye kubana mahoro
tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzaririmbana n'abera, tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo, n'amarira azaba mu ijuru, tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzaririmbana n'abera, tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo, n'amarira azaba mu ijuru, utugirira ubuntu Mana ihoraho mu rugendo rwacu dufite, utwoherereze umugisha mukiza, tubashe kukumenya Mana, tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzaririmbana n'abera, tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo, n'amarira azaba mu ijuru, sishaka gukorera abami babiri, niko gukunda isi n'ijuru, hariho abakunda ubutunzi bwo mu isi bakaburutisha ubw'ijuru, tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzaririmbana n'abera, tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo, n'amarira azaba mu ijuru, no mu gihe tugendera muri iyi si tuyibonamo ibiturushya, ariko dukwiye kunesha ibyo byose kuko ari ko Imana ibishaka, tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzaririmbana n'abera, tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo, n'amarira azaba mu ijuru. Hari igitero twasimbutse, hariho abahamya b'urupfu rwa Yesu, nibo barungurutse mu mva, Yesu ubwo yamaraga kuzuka mu mva, hanyuma yagiye mu ijuru, tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzaririmbana n'abera, tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo, n'amarira azaba mu ijuru. Haleluya, amen. ngira ngo rero nshuti bavandimwe mudukurikira ku Mbabazi TV gatatu, uyu ni umwanya mwiza w'ivugabutumwa, twakiriye evangeliste Mama Jeshua, ndetse akaba anafite TV Mama Jeshua. Ngira ngo rero nunamusura ukore subscribe kuri channel, nawe anyuzaho ubutumwa bwiza mu gihe nk'ikisengero zifunze, mu gihe nk'iki Yesu yaguye ko n'ibiti n'amabuye bizavuga. Twamuha ikaze ku butumwa bwiza Imana imurungikanye cyangwa imuhaye kuza gucisha kuri iki kinyamakuru Imbabazi TV gatatu. Tumuha umwanya rero abasuhuza, anabasomera cyangwa se anababwira, cyangwa se uko umwuka gushoboza umukozi w'Imana. Tuguhaye ikaze. Umukozi w'Imana ibahe umugisha. Amen. Njyewe nja kuri iyi channel nje kuvugana no buri muntu wese ngo agire ibyiringiro. Abantu benshi bamaze gushira ibyiringiro mu mitima yabo, abantu bamaze kumva bacitse intege ku rwego bamaze kumva nta byiringiro bagifite. Naje kubatangariza rero ngo dufite Imana isubizamo umuntu ibyiringiro, naje kubatangariza ngo dufite Imana yongera gufata umuntu ikamuremamo ibyiringiro. Ijambo ry'Imana riranditse ngo hahirwa uwizeye ibyo yabwiwe n'Umwami Imana yuko bizasohora. Bizasohora imvura yagwa, bizasohora insengero zafungwa, bizasohora abantu bashaka basenga cyangwa batasenga. Yego, nugira ibyiringiro, yego, ibyo bintu bizasohora. Ibyiringiro bidakoze isoni, ibyo byiringiro n'ibyiringiro bigushoboza kukubwira ngo ni ubwo uyu munsi nta kazi ufite, haleluya, ariko ejo uzakabura. Yego, ibyo ni ibyiringiro bikubwira ngo nubwo umaze igihe kinini utabyara,
ngo ari kugiye kizagera uzatuma. Haleluya. Ni ikintu cyitwa kugira ibyiringiro. Ibyiringiro. Nakubwiraga ngo wirememo ikintu cyitwa ibyiringiro. Ibyiringiro byo muri Kristo Yesu. Hahirwa uwizeye ibyo byiringiro rata. Kobe Isoni ntabwo bizamukora. Haleluya. Isoni ntabwo azamwara. Haleluya. Ibintu bimwaje abantu benshi muri iki gihugu birahari mukozi w'Imana. Haleluya. Tona rata sa. Dufite abantu benshi batagifite ibyiringiro. Yego. Kandi dufite umwami Yesu rata. Ujye utanga ibyiringiro. Ibyiringiro. Ariko uhereje cyamunara bazi ngo ukubiswe hasi birarangiye ntabwo uzongera kuzamura umutwe. Ubitangaza. Yego. Umuntu ugutsindishiriza rata. Ari hano hafi. Imana ije kongera kugarura ibyawe byanyazwe. Akandi kantu. Byariwe n'inzige. Haleluya. Manishi. Wari uzi ko amafaranga buri yari hafi yawe? N'ukuntu yagutesheje umutwe. Haleluya. Wari uzi ko umugore ari hafi yawe n'ukuntu wamusengeye ukamubura. Wari uzi ko akazi kari hafi yawe n'ukuntu wakirutseho. Wari uzi ko agakiza kari hafi yawe. Ntabwo Yesu abakuru. Buriya ari hafi yawe. Ari muri twe. Ari hafi yawe. Manishimwe. Haleluya. Wari uzi ko gukira indwara biri hafi yawe. Umuti uri bugufi bwawe. Uri hafi yawe. Ugutsindishiriza. Ukuneshereza. Ugutabara. Ugukiza. Uwakubambiwe. Ari hafi yawe. Ari hafi yawe. Ese uramwizeye? Ese uramwiringiye? Urumva wizeye? Yego. Izere ko ibyo umwami Imana avuganye nawe. Dusenga n'Imana urumva wizeye? Bizasohora. Bizasohora. Barakubeshya n'ukuri uzashaka. Yego. Barakubeshya uzabyara. Haleluya. Izere icyo wavuganye n'umwami Imana. Hahirwa. Icyo nicyo kiruta icyo wavuganye n'umuntu. Icyo kiruta icyo wavuganye